Hallelujah. Tumachira na masini ngoma. Pastor Tewo. Amasi ingoma. Amasi. Iyi shati ni korali ya Kimisagara yayinguriye. Kuri anniversaire y'imyaka 25 baravuga ngo atuyoboye neza Kimisagara ahitwa National. Bangurira ishati bayimfungira mu mpano ejo bundi. Uyu mukandara mwami yunguye. Numukobwa wo muri Belgique ni bavuga Belgique bro. Byose kimwe. Sister Belgique. Twe tugenda na Israheli yacu. Turayigendana. Je nikoza kuri nyabarongo ahwe Imana yandokoreye. Nkura mu maboko y'interahamwe. Ikoresheje kaske. Numva ijwi rambwiye ngo mbarakire ha gisorori. Hari wambujije gutanga ubuhamya ngo sinka butanga. Nambaye ubusegeza nyambika. Kandi numukire. Basohora mu nzu yigeza ncumbika ntiyari afite za kodeshe. Bonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge. Ibimuriye ibibarya mu kwari twarariye biskwi kubiceri 200 twari twasaguye nabwo tuvuye mu bitaro muhima tumaze icyumweru turwaje umwana wa kabiri buri cyo mujye murira njya kuri botika kwikopesha duturanye botika ibizi neza ucuruzamo ko dufite umwana mu bitaro abizi neza mu gipangu kimwe ndamwe ati mbabarira nkope icyura kibirayi ni icyura cy'umuceri nje muri le madame kwa muganga itaseka ngo paste nta biryo by'ideni bihari yuri murokore bakongera ha muroko nta deni uri mu butayu shini imana kwa kuri inshuro naryamye wanje nubwo maza meza 3 ndyamye ariko narindi wanje kuraga sida ya mbere. Wanari imbere mu nzu yarabizi komanitsa kaguru anyohereza message saa 8 z'ijoro abandi basinzire nge ndi kugisima ndi kuribwa anyohereza message ngo uribuka ko itariki inzu yarenze ni ishingano zanje kukwibutsa paste kandi abizi komanitsa kaguru mu cyombo ariko nubwo nabaswe ariko narindi waje. Kwa Pastor Theogene niyo nshuti n'umugabo wubatse urugo afite n'abana rera benshi arakunditse arasizwe ameze neza n'umugabo w'umurimbyi so yabonye Imana mu buryo butandukanye kandi bwinshi. Ndashaka ko mwakira mu cyura cy'Uwiteka. Turamwakira gute mbese abacuranzi. Hallelujah. Tumwakire n'amashi n'ingoma. Pastor Tewo. Amashi ingoma, amashi. Hallelujah. Wambaye neza. Nubasha amavuta yo kubugeze hano kandi uri kuri bekiye ari kuzimirimo y'Imana uzimbaraga z'Imana uzahana Imana yagukuye ugiye kuvuga amasaha waduhamya ufite isaha imwe ebyiri sambizi buri 10 kukabona barakunyotewe baragukunda baragushaka niwumva nande uraza kwicara ku ntebe hariya nanjye nice yarakane ubabwire Imana. Munyemeye dusenge Imana byose bituje. Data mu izina rya Yesu wapfuye akazuka. Jehovah Rahayroi, Adonai, Sabawati, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom,
twakira umukozi wawe twakira umwana wawe mwami wanjye mukoreshe muri uyu mwanya bana nawe bana natwe duhana umugisha mu izina rya Yesu amen karibu witegembye wisanzure mushobora kwicara neho mutaricara mufatanye nanjye dukomere imana amashimesha cyubahiro n'icyuwiteka iminsi yose amen twicare tuganire ku ijambo ry'imana mu bantu nkunda uretse Kayisa agenda umubyeyi wacu nanjye ndamukunda cyane hari ukuna kwakira ukumva abazimu baragenda bazezenge kumva baragenda kuko dukeneye abaduhakeye ari giye twabayeho ntake badushota mwana baduhi inkonji utambuka njashimira imana yanyijije inkoni z'ubuginga yiri ku mihanda uri gucoma buri muntu wese kurya inkonji ya muti pararirimbye ebana nanje numva namufasha ariko kurimba byaranyihisha tu kubwo impamvu muzi nyine barepetaga ndi gucoma ijwi ryaragiye ariko ngo ari niwe yavuze ngo ari ku ngoma ngo yamukuye mu musigiti araza arayikorera ngo ikurirwe ingofero none nanjye nahise ndeba inkura gogose mwana ahantu nakandikaga mbese tuyihereze icyo basi tuyikurire ingofero tuyihereze iki icyubahiro imana ishimwe luka mbere yuko dukomeza tubanza dusoma ijambo ry'imana luka ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na luka igice cyaho ni icya mbere umurongo n'uwa 80 ni umurongo dukunda kumenya ndetse no gufata mu mutwe ku bantu bakunda kuba mu bihe byiza byo gusenga ariko munyemere tuganire imana yongere ivugane natwe mu ijambo ryayo kandi dukoresheje igihe dufite kugira ngo bigende neza tuhagere vuba vuba luka igice cya mbere umurongo wa 80 haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo abisiraheli imana idufashe cyane amen muranyemere ndisubiremo haranditse ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo iki abisiraheli imana idufashe cyane reka twongere tuvuga amazina yacu nitwa Nyonshuti Theogene ndi umugabo mfite madamu n'abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri kandi n'abana beza basanase abana banjye turasa barimo baragenda bakura umukuru agize 12 agize 12 ni inkumi nziza isanase yitwa Nyonshuti Parfait Plamedine Parfait Plamedine numva iyo Yesu yaje utangira no kumenya kubita nago bita ngo bakava mahanga cyangwa se bambara imumbazi oya utangira kwita ba parufe na ba parufete none uwa kabiri ni umuhungu yujuje imyaka 9 yitwa Nyonshuti Parfait ansa igisubizo cy'Imana parufete umugambi mwiza w'Imana uvuye mu gisubizo cy'iki cy'Imana none hakazi wa gatatu yitwa Nyonshuti Aime Hilo bivuga ngo imana ni intwari ya ntwari mu bisubizo byayo havuyemo umugambi mwiza none uwa gatatu yitwa Nyonshuti uwa kane Nyonshuti Shami Tresse ariko muri ayo yose kuwa kane nkunda iritwa ngo Shami ubu narahinduye kera nitwaga papa Plamedi none ubusigaye nitwa papa Shami
Nase murwego rwo kwica abazimu. Hari ibintu yasaga gukorera ugashaka kugenda ubazengereza. Kwakoze ubukwe batabyumva. Ariko haleluya. Ngubu buzaba. Twarekanwa ariko bavuga we ngubu buzaba. Ariko wadaye makoko kabana nagatuko kwatwa. Narekanwa n'namba ishati kandi ntoyi. Narayigabanyishije hano no ku maboko kandi na mutero bahugabanyishije ikorane arabateri bari muri twebwe hagire umbwira ko ari umutego hano hari amakamera baza kutubwira ko ari umutero ugabanyikora ahandi bararigabanyikora ligasigara nero nashizemo karuvati iza hano kwerekanwa rero bakavuga tubu buzaba ariko bura umaze kuba baravuga ngo ntiruzamara kabiri none rumaze 10 ubu natangiye wa 13 yasashi bajyaga basanganya bugogo mfite shangazi wasigaye mushiki wa papa mukuru abirukoma twasigaranye bambona narayayutse nararangiye n'amaso yaramenetse bakagenda bakamubwira ngo ifura zarapfuye ntacyo wasigaranye ariko Imana yandeba yicaye mu ijuru ikabona afite abahungu babiri n'abakobwa babiri niyo mpamvu ku mwana wa kane namugezeho mwita shami bivuga ngo cya giti bibwiraga ko kizimye kirashibutse yasashimwe banuzi umunezero yangeze hano mbese umunezero mbana kandi udafashirijwe hano wazafashirizwa ese namwe nimurebe hano hejuru byarahindutse merukano ndumva bitameze gutya undi ari ahantu ugera abazimu bakajya bazozengera gake teruhagarara aho mana ishimwe yesu ashimwe mfite amashimwe menshi imana yanyongereye iminsi yo kubaho murabona ko ndarwaye akaguru ya mvune ya kera yari maze umwaka n'amezi nk'arindwi burya hari ukuntu na mwarayibonaga n'abagacumbagira bamwe ngo bari bazi ko ariko mora ningendera ngo ari ingendo zanjye tu ariko burya ntabwo zari ingendo nabaga ndi gushira cumbagira keshi burya babicungaga nabaga nafunze amaraso nayafungaga ari uko ngiye guhagarara hano mu modoka ari nkaba nambaye mutweto dufunguye tw'udukamambiri cyangwa gutyo tunkambara inkweto zifunze ngiye kuza mu rusengero najya kwa muganga bakamwe ningabanye ibiro ni muri chevier nkakomeza gutyo ariko ibintu byose ni danje nari narumye ibiro biraje ngo ningabanye ibiro ibintu byose ni ibibazo ko muri chevier hatinda gukira ngo none uri murongera ibiro kandi hari igihugera mu niyo wabigabanya ntibikunde bigakomeza hari umudogiteri rero umwe w'inshuti yanjye wankundaga njye ntabizi arampamagara kolera Faisal arambwira ngo ariko pasta ko mbona uho rucumbagira niyamvune ya kera itarakira ndamubwira ngo yego ujye kwa muganga akubwira ngo ikize ndamusobanurira uko bambwira arambwira ngo hoya nta chevi imara umwaka itarakira uzaze nkurebere ngezeyo Faisal ancishije mu cyuma asanga ikirenge amagufwa y'ikirenge kwanga igihe nakoraga gisida yatandukanye n'ikirenge yagiye iruhande rumwe ahubwo kubera kumara umwaka n'amezi atandatu nyigenderaho amagufwa yatangiye kuvungagurika kwa gucumbagira yabaga kubana uko ngiye muri kine banyandikira kine ahubwo bakayavungura bakayamaraho n'inyama zikangirika ramwe ati ngomba kuhita nkubaga bidatinze kuko bitinda bishobora kubyara kanseri ca muri skaneri mbona ayo magufwa nyereka kuntu yangiritse nyama kuntu zabaye ibisebe imbere arambaga bamfungira mu twuma ubu banije utwuma nibanira na two kwa muganga baratiza mwana ni hatari ariko sima kwifurije nahigiye ibintu bibiri cya mbere nabonye ko araho abantu bose bagera bakareshya sinzi icyo mvuze niba ucyumvishe hari aho abantu bose bagera bakareshya icyo cyo narakize
tujye tugucaho tugwe protokolo uremere dore mu mwanwaje bibiliya uretse ko kwinwaza nukubera imbago wundi ntago njya nemera njye umuntu yinwaza ariko abashumba mujye muzibatwaza murabyumva ariko njye nimukayinwaze mwana ipiminusu nayo mbanze itarimo ejo bundi uzaze nguhe babyeyi imwe uyinwaze byo vuze murabyumvishe mu bibazo mfite iyi ntagirimo ariko abakubaha tugire gute mujye mubatwaza ariko njyewe kuntwaza bizaze nguhe babyeyi sejo mundi ntibaje ubu ngimi bari bayatangiye kubadanje nene ubu baryaga ku ishuri bose bagiye kurya home muvuge ngo home ariko ukuri muzasura hazagira umuntu umwe wo shiro usura azarebe mu rugo duhora mu giterane geze mu rugo nta runguri haba ubu nari ndwaye bandirimbiraga igihinde buri muntu bambwira abakinnyi Arsenal teze kuzago mbese buri muntu ibyo akunda ndabimurekera kuko uyu mugoya gucaka kujabuka kigendera bisaba rero ko buri muntu ikintu akunda ukimutwaramo gasa ugereye urumva biba ari danje rero uzaze ngo ye babyeyi ariko haleluya haleluya twongere Yesu icyubahiro kubwiza icyo nari nshatse kukubwira ni iki hari aho abantu bose bagera bakagira gute ana mukobwa yankuyemo imyenda nta muntu babaga yambaye nta mikino dore uko ndeba aba kameramani muri hano ibyo muzabikate ibyo muzabikate ubishyira mu tuzabonana ukorera yiheweho mikino ntawe babaga yambaye bakuzanira itaburiye ukarita wambaye naramubajije ngo ni kabutura nyikure mahita nyereka kananzi ngo pastet byose kuramo ubwo rero nabonye ko ari aho abantu bagera bakagira gute bakareshya jambo rya kabiri nizeyo korera imana nkuzapfeje ababyumvisha Imana ibaha umugisha korera Imana nkuzapfa ejo niba uririmba ririmba nkuzapfa ejo ariko haleluya niba usenga Imana senga Imana nkura ejo ni kera nkuri burangize urugendo mu kanya muri uwo mugoroba nabonye ko hari aho umuntu agera umudamu ntamujyana nabonye ko ari aho umuntu agera diplome zigasigara nabonye ko ari aho umuntu agera imodoka igasigara muri parikingi nagiye nitwaye nagiye nitwaye numva ari ibintu byoroshye naho simenye ko bagiye gushyiraho poroseze bagira n'inyundo we abaganga na foreze ziko batoboraga nero numva utuntu dutangiye gushirira ngira ngo ni insinga zahiye nshaka kubabwira ngo dusohoke nihumurije numva n'utugufwa twaje muvuge ngo ni danje hari aho ugera ayo wize byose bikarangira ugasigara utunzwe n'ayo wasenze ugasigara utunzwe n'imirimo wakoze ugasigara utunzwe no kwibutsa Imana sigara aho ngaho utunzwe n'ibyo wakoze barize ukwegere ngo wakwibutse icyo Imana baguteye ikinya wayibutse imiceri wariye se oya subize wayibutse amakote n'ibitenge wasize mu rugo hari aho ugera bikarangira ugasigara utunzwe n'ibyo wagize gute wakoze
terichinya utakizi nyine byihorera agitera mu mugongo mwana ziyo bari kubazanya ngo ntiruragera ukibaza ni igitarutera ni njari kurute pa kasigaruru wabo buhamya bwaka kaguru nzabubabwira ngarutse nireka twigane ijambo ry'Imana numva iteka ashize muri ngero arahugera kavuga ati Imana wibuke ko nakoze ibi hari nibyo nateganyaga gukora bana nanjye umutima bana nanjye Imana ntarinda usigaje aho ntabwo indimi zikora niwatera amakorasi ngahamba nati niba utarahambye nati uri mu rusengero aho ntibikora ntibikora nta giturisho gihari ngo reka nkiranuke ku cya cumi kiriya cyumba nta giturisho kibayo kiriya cyumba kiba kirimo abagabo gusaba bambaye amakanzu hari naho bagera ukumva bari kuvuga indimi batazi akavuga ati amutumye kira ni icyuma mutumye ni urushinge akavuga ati kambayo ati Imana wibuke ko nasangiye n'abakene kumva imbaraga ziraje kuko byagenda kose Imana kahita uyibutsa ko waje muri Shekina uri ku mbago sinasinigeze nzana ni ku mbago bwanjye aho bigera ukajya wi yuryamye kuri kariya gatanu barankuruye bigiza hepfo nshaka kubafasha hepfo ndahabura kandi hakiriho babona ko nshatse kubafasha barambwira ngo pasiteri reka twabirangije humura uru wacu ibindi turabyikorera hari aho babyikorera korera Imana ni akajeste keza dukunda yo tugakoresheje mu gihe cyiza fatira imwe mu kiganza umumbwire ngo korera Imana butarira ujya bwira kandi abandi ariko ujya bwira abandi ari kumanywa narabibonye narabibonye mu mubiri wanjye harimo ibyuma bafunzemo kugira ngo iminsi yisunika iyo minsi igomba kwisunika nkorera Imana igomba kwisunika nkorera Imana Imana yabanye nanjye kuva mu kwa mbere kugera uyu munsi n'umuryango ungana kuriya ntituraburara ifite uko ibigenza shimye Imana ko kuri iyi nshuro naryamye iwanjye nubwo maze amezi atatu ndyamye ariko narindi iwanjye kuri agisida ya mbere uwo nari imbere mu nzu yari abizi ko manitse akaguru anyohereza mesaje saa munani z'ijoro abandi basinzire njye ndi ku gisima ndi kuribwa anyohereza mesaje nkuribuka ko itariki y'inzu yarenze ni inshingano zanjye kukwibutsa paste kandi abizi ko manitse akaguru mu cyumba ariko nubwo nabaswe ariko narindi iwanjye Mani shimwe ndayishimye jambo rya kabiri mu bibaho byose dushima Imana madama agiye kwishyura ibitaro Mana yari yakoresheje abantu mbasabiye umugisha abadukurikiye bose bagize uruhare mu kurwara kwanjye mbagwe ejo bundi agiye kwishyura ibitaro baduciye amafaranga menshi ntirirwa mbabwira arabaza ngo mbishyure kuri momo cyangwa se mbishyure kashi Imana ishimwe noneho ko narwaye dufite yo kwishyura ibitaro Imana ishimwe mbona agarutse arira amubaza ngo sharati ni ibiki iyo nabyaraga twaburaga bitatu magana atanu kumuhima twarwaje umwana tubura bibiri magana arindwi kandi dufite mituweli tumazemo icyumweru none shari y'amafaranga yose baduciye maze kuyishyura ndavuga
aracyari ku ngoma humura shitse umutima munda ongera uyigirire icyizere ongera uyikomereho ongera uyishikameho komera ku mwami mana yacu irazirikana nari maze icyumweru maze kugura abantu 30 mituwere ntabizi mu kwa 12 ko ngiye kwinjira mu burwayi naricaye mbaza madamu ngo iyi niyo noheli na bonani igiye kuba turi mu nzu yacu muri himbazi yari ahari ndamubaza ati dushima imana gute ndavuga se duhamagara abadufashije kubaka dukate gato kuko njye n'abantu baje bakene na natani yanjye ariko kuko nayo nta kandi kazi ngira uretse gukorera imana nta wakoreye imana ngakorwe n'isoni ariko haleluya ariko wende harimo n'abantu bashasha batabizi utagira ngo ni inzu gutya ni ikigeto utagira ngo ni urunu rw'urudanje mbese rw'uruzu rw'urudanje nabuze uko ndwita ndwita isanzu kirimo jaride imikindo urutayi ni metero esheshatu kuva ku nkingi mujya ku yindi none siyo Yesu yaje ushaka kuzengereza abazimu umuryango nanditsemo izina ryanjye wa purutayi nanditsemo inzahuke Theogene nose n'ahantu tukabona handitsemo ngo sofaru cyangwa ibindi nanjye nashatse uko igipangu cyanjye nyandikamo rero hari ibintu Yesu akora kugira ngo agende yica abazimuto yica iki nubwo badapfa ariko byibuze bakabaza zenge ndagusengeye muri amasengesho data agira icyo agukorera abazimu bae bagize gute bazeze ndicara na madamu ndavuga ati noheli na bonani igiye kuba turi mu nzu yacu dushima imana gute duhamagare ba bantu tukata akagozi nk'uko abandi bataha inzu turavuga ati hoya umunsi wabyo urahari wo kuzabashimira no gukata akagozi kizaba ari igiterane kizaba ari igiterane aho niho nicaye na madamu turavuga ati dushime imana gute mita njya nyabugogo nzana abana twabanaga ku mihanda ndavuga ati hari abana batajya bamenya ko noheli na bonane byabaye twabanye hari abakobwa babyariye ku mihanda batazi noheli na bonani abari bo sangira nabo muri iki gipangu bwa mbere dukora igiterane mu rugo mpamagara abaturanyi bajyama banjye bararya bavuye gogosi n'abashakiye n'amamodoka arabatwara mbaga ihene ebyiri mwana n'icyokezo ndakiza nabati mukandira bari mwebwe muzamurya ku mishito ya mbere mbakubitiramo n'ibigoma rero kuko ntiwabaha ibiryo utabahaye iki ingoma ntago byavamo nabakubitiyemo ibigoma barya umuziki ntako utabishoboye hari aho ugera umurwaza agasigara madamu agasigara ariko aho ngaho icyo nakundiye winjirana na Yesu oh haleluya winjirana na Yesu ha dutari muhamagare ngo shari Yesu we umuhamagara mu mutima akaguhumuriza akakwibutsa ibyo yavuganye nawe ukongera ugakomera mu mutima ukavuga ati abaganga bakora ibyabo na Yesu arahari hari icyo arimo gukora hari icyo Yesu yavuganye nanjye korera Imana ugifite uburyo ni ko umubwiriza yanditse Imana ibambe
Kwa semu njambo jimana sorejeho. Janditse muri Luka igice cya mbere umurongo wa 18 havuze ngo umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli. Iri jambo ndashaka kurivuga amagambo ageze kurane. Jambo rya mbere ni umwana, jambo rya kabiri ni ugukura, jambo rya gatatu ni imbaraga, jambo rya kane ni ubutayu. Ayo magambo niyo shaka kuvugaho. Ariko haleluya, mwanditsi yaranditse bavanga bakundwa ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzasa ni kurerekanwa. Ariko icyo nzi neza nuko umunsi azahishura, umunsi azahagarara ku bicu kwa zabasi, nanjye niko nzasa. Mana ishimwe twese uko twicaye ahangaha. Ariko haleluya, nyikiriza haleluya, ongera gacye haleluya. Twese uko twicaye ubu dusangiye izina. Nushaka ubutuye Nyamirambo ndatuye Nyagakoki. Nyagakoki muri hano ni ikigaraho mvuze. Nushaka uburara ku gitanda gifite kabiri kuri ni kabiri kuri, hari igitanda ugeraho ugasenga Imana ngo iguhishurire ukuryama, utaryama ucuramye. Kingana hose utamenya ku mutwe no ku maguru, kidafite n'imisego byo zicunga hari imise, mbese ukabasenda aryama gutya, ndaryama ukabati Imana ntishurira, hari abaryama wowe urakusha. Ntabwo ari ukuryama, ni ugukusha. Hose urarara kuri simple n'umugabo n'umwana, guhindukira ni danje. Ni kumibara umugabo aragukomanga atavuze kandi tumenya ko gahunda ari uguhindukira. Umwana umutwara mu gatuza yebabawe mukomere. Ariko haleluya, nushaka uwo ari amakaro nava n'umucyari ngo uvanza n'inyama, niba babyita viande sinumba. Ariko uzi ko burya abadamu bose bazi guteka, ikibazo ni igihe barimo. Arabyumvishe di, nta mudamu utazi guteka, ikibazo ni igihagize gute arimo. Nanjye wanjye nabonye abizi. Shaka kuba hari ifiriti, undi hari ibijumba. Kubajya mu ijuru dusangiye izina, twese turi abana. Surize ukwegera umbwire ngo uraho muvandi, natakwikiriza wihangane, ko buri muntu biterwa n'ibimwicaje mu rusengero. Hari igihe nyir'inzu yaba yateyemo, ariko ubundi umugabo witwa nyir'inzu muramuzi, umuntu uha amafaranga ntavuge ngo urakoze, ariko humura, uri umwana w'Imana. Yesu ashimwe. Jambo rero ngo umwana, umubyeyi wese wabyaye anezezwa no kubona umwana wakura, kandi hari ibimenyetso bigaragaza ko umwana ari gukura. Munkurikire tuganire. Ndabonamo abamama hano, ndabonamo abapapa. Iyo wabyaye umwana buri kwezi hari ibimenyetso agenda kwereka. Iyo amezi abaye ane umwana ashobora kwicara, tandatu umwana wamwicaza. Iyo agifite ukwezi wigiye kumwicaza bati wimwicaza umugongo nturakomera. Birababaje kuba mu nzu y'Imana, Imana ikureba ikabona umugongo wawe utaragira gute, utarakomera. Birababaje kuba umushumba wawe Bishop akureba akabona kutarakomera, akaba ataguye icyiciro ngo ukiyobore. Wahita ubiva. Birababaje kuba mu gipangu utuyemo, bakureba bakabona ngo nubwo uri murakore
aragute arakura Mwani gye kirageraga kamba kamba Mwani gye kiragera kamenya kuvuga ntaca marenga Mwana uri gukura neza kandi cyane abana bose batangira bavuga data data hari umwana ari bwatangira avuga ngo mama mama hari uwo mwabonye ni data data mwana sanasa ariko na nyina hari aho basutazi Iyo wageraga mu rugo dusuye papa yari igikara cyujuje amategeko Wundi hari ibikara ku buryo adasetse wamucaho nijo Yari igikara n'ano mama wanje akaba inzobe isa neza Nene kindi w'umunyabutaru ngo ntacyo wiyumvamo ko Urumva kinzobe yahitaga iba fresh. Komana. Yayi banje basize ntakundi. Mu rugo hahoraga amebanje. Ibirori by'iteka. Papa yafanaga Kiyovu. Mera gafana mukura. Umunyabutari. Ko vie yinjiye umujyi kera. Imurabyo urumva macho zabaga byarabaga bimeze gute yengo byabaga ari hati ha uragambia musaza avuka mu gacura bwenge aho bacurira ubwenge meri nabavuka ibutare ngo harya bavukana ngaho nindi yasinya ko baba bishye kara amashuri bigishwa n'igihe aho umunyabutare ageze amenye uko haba kwinjira mu gihe biratworohera igeze mbabwira ngo umunyabutara uburavoka mu gitondo akayikandagura akayitera inkonje akayirya sasa yayihubuye mu gitondo akayiryirura ariko akagira gute akay ariko nyikiriza haleluya ongera gake haleluya iyo wadusuraga mu rugo wabonaga data ho yicaye twegukaye tubona ko dusa na mama kubera inzobe yacu na mama na papa rigika ariko nubwo bimeze gutyo aya matwi mubona mbese maze kubyibuha ubu yaragiye ariko ubundi nkinanutse nibwo yagaragaraga neza uri murabyumva naya papa na yashangaza aracyariho nayo kwa sogokuru nange yo mbyaye umwana nirebera amatwi amatwi ni mu rugo kana sidirange naramanutse ngi wacu ruko mu gacura bwenge no nkatakata muri ayo matongo none abaturage basigaye bo kuri uwo musozi batuyaho ngaho bibaza uwo muntu uri guca muri ayo matongo birabashobera urumva niba ari bazi nge navukiye Kigali najyagaho mu mavakansi none bamanuka baje kureba uwo muntu uri kunyuraho ngaho bakajya bamubera ngo yuu nakuza ukuru kadiyo n'izi kasige none ukabona nge barareba amatwi singamenye ibyari no babonye amatwi bamenya ko ari umwuzukuru wande wa Dionysi ukwiriye gusa n'uwatubambiwe ariko haleluya bakagira icyo bakubonaho DNA muhuje bakavati kwihangana kwe ni uko ari kuri muri Kristo ariko haleluya urukundo rwe ni urwase Kristo ariko haleluya gusenga kwe guhuye neza none hubwo na magambo tukubonamo Yesu yagiraga amagambo n'urwangano Yesu yagiraga urwangano ubukobe n'inzika Yesu yagiraga inzika na Petero amwihakanye yagize gute yaramubabariye mbarize ukwegereye ngusa nande katinye kukusubiza
sankundeba sankundeba gato nkubaza usubize umutima wawe usanandi bishimba bishiriri ntusubize ntusubize usanandi umukozi atetse amataka menekera muziko busanandi ntusubize ntusubize ndeba hano usanandi abagukandagiye ku murongo kuri kwasteri ubusanandi ubusanandu mumatara yagutwaye kugira n'inama ari abamotari badakijijwe ariko si bose harimo n'abakijijwe n'umutega ku mugoro buryo wiyutwaza avunje cy'umutego kagira ngo arimara yagarwa akayita ku depas kagutarasa ariko ntago ari bose usananda yanyereranye usananda uturanye n'umuturanye urahura amakara atandatu mwese mbanza ari ku magazi ni ku magazi se harimo abajya cyane amakara muri bya bipanga imiryango ibirebana akaza kurahura iwawe kandi agacunga ikari nini akaba ari ryo arahura nani igihe aza kurahura yitwaje kirushe ku buryo yadaha neza kayi ngo murakoye umunsi kutagiye gusenga ukajya ubyimba urumva gukubisa akantu ariko arimo aragira gute arimo arayadaha usanande Bibiliya yavuze ngo iki yavuze ngo uwo mwana arakura ndagira ngo dusenge muri uyu mugoroba twinjire mu rwego mu cyumba cyo gukura kugera aho dusana Kristo Kristo va muri shiro muse na Kristo usanande usanande oya nakanibariza bafite amamodoka usanande umunamba yamenye amazi mu modoka usanande radio yamenetse amazi usanande ni imihini bajyaga banjomba nanjye nari umunamba mwana uzi kwagereza umukera de kamenekamo amazi uvuga ngo ni danje nene natwe twabogerezaga njye natangiye koza imodoka ari twogereza mu cyo bitaga ibinamba by'amazi magari by'amazi atemba bo bitaga rwande gisi niho nahereye imodoka yaraza gukayiparikiramo umukire akaba n'umukire uza akanga kugwa ko ntacyo kandi abizi kuza imodoka kugira ngo umuheke ubu nahetse abakire yamara kwishyiramo gatega umugonga kandi gifite ibiro nka 80 usanandi usanandi bagutwaye jeti ya 15 usanandi Imana yashatse kureba ko wakuze usanandi sanande wagiye kudodesha umutera akakwicura umwenda usanande ubundi ujya kugura idodesheje niba udashaka gucuma nazajya ngo adodo wawe gusuzamishiriza inzu ugomba kubatendeka murenga 15 abivumbura n'abarakara uravurivumbura uragenda ukiri Suzana ntibihinduka ariko nyikiriza haleluya ongera gake haleluya dukura kugera mu rwego Imana ikureba ikakwishimira ikavuga ngo muri iki gihugu muri ubu bwoko bwanjye nabonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko shaka uwo ni Dawidi Imana yavugaga ke nta yindi ntwaro Dawidi yakoreshaga mbere yuko mva kuri aka ka mbere njye ku kandi Dawidi yakoreshaga intwaro yo guca bugufi oh haleluya intwaro yo kugira gute yo guca bugufi ngo yacumuraga akamenya ko ari ibintu byamutandukanyije n'Imana
munezererwa iravuga ngo mwana wanje kubera kuntu ca bugufi nanje nzagutuza mu mbabazi zanje ntago zizigera zikomorokaho uzazikurira mu zisanze munazipfire mwana naziguhambemo ntago ndajya mu Isiraheli ariko abajyayo batubwira iyo batubwira inkuru batubwira ko ahantu harinzwe hakomeye ari kumva ya Dawidi hari uwagiyeyo hano ngo atubwira ko ari ukuri mwese muracyakanuye nkanjye mutegereje kuzajyayo uretse ko njye numva kujyayo byose ari kimwe si amateka se y'ibyo Imana yakoreye kuri buriya butaka nanje kuri ubwo mu Rwanda hari aho mfite amateka na amateka tujyana yo kureba iby'Imana yakoresheje uriya mu Galafero witwa Jesus natwe rero hano mu Rwanda hari amateka y'umwuka we Imana yadukoreye kuri ubu butaka Nyangatarwande gisinkare baba yavuje twagangikanaga nambaye ikoti ngenda muri Karina E ariko nayise Vewiti mu rwego rwo kwica abazimu iyi Imana iguhaye ikintu kivuye kuri yo nkurikira iyi Imana iguhaye ikintu kivuye nta manyanga ari tawe wesikorotse Imana igakoresha umuntu akaguha ikintu ugihita ukibatiza izina uri fiye iri kwati nari ndoteshejwe n'umupasteri usengera muri Zion Bugesera hari wambujije gutanga ubuhamya ngo sinkabutange nambaye ubusegeza nyambika kandi ni umukire basohora mu nzu yigeza ncumbika ntiyari afite za kodesha mbonye nitangira ubuhamya ngo urwego ugezemo ngo si urwo gutanga ubuhamya hajya ceceka mbivuge ibimuriye ibibarya mufu iyi shati ni korali ya Kimisagara yayinguriye kuri anniversaire y'imyaka 25 baravuga ngo watuyoboye neza Kimisagara ahitwa nasiyonali bangurira ishati bayimfungira mu mpano ejo bundi uyu mukandara mwana uyu nguyu ni umukobwa wo muri Belgique ni bavuga Belgique buru byose kimwe sister wa Belgique twe tugenda na Israheli yacu turayigendana njye nikoza kuri Nyabarongo aho Imana yandokoreye nkura mu maboko y'interahamwe ikoresheje kasike numva ijwi rambwiye ngo mbara kiri ha gisorori ndacyambara kiriho ibyatsi aho bari batwicaje mpita mpaguruka ndigendera ngeze kuri bariyeri bazihita zimwe ngo bite sha zibona ndi mwene wazo ntumbaze uko Imana yabigenje nditambukira aho ngaho nigorogota hanjye abagiketse mani buri ndege bajyayo nanjye njya kuri Nyabarongo navuga ati Imana hano ahanyongereye iminsi yo kubaho ndagushima iyo ngeze ku Kamonyi mpita nibuka interahamwe nasanze ifite ubuhiri bwuzuye imisumari buriho n'amaraso ahetse agashoka mu mugongo nako kuzuye amaraso imbonye iramenya rambwira ngo sha nturi umwuzi kuro kwa Dionizi ndikiriza irambaza ngo ugiye he nimwe ati ngiye iwacu mu gacurabwenge bona tangiye kuvuga nijwi rituje ngo urajese ko twabishe bashize urasanga yoni nta kindi cyo giye twakoraga kwabaga ari uguhigima gusa irambwira ngo nabanye na so
Se angiriye neza yarihiye abana banjye amashuri n'umwana meruka gushingira ne wamfashije kumushingira rero ni hano epfa niba kwica barakwica nabi ko niba kumenya baraku niba kubona barakumenya kuri umuzukuru kwa Dionizi barakwica nabi reka nkwice nkwice vuba vuba nkwice utababaye kuko nabanye naso abona rizo muwe ariko Imana yari bizi ko uyu munsi nzaba ndi muri shira ndi kuvuga Kristo iyo ngeze ukamonye mbona ari ku nyanja itukura ngo naho barahaca akubwa si ku nyanja itukura mbarize ukwegere ngo weho nta Israheli yawe ufute cyagi umugabo ya wawe yaguteye akagaruka ubwo si Israheli ariko haleluya kubyara byanze ubari tekereka ngo barebe ko wabyara bigera kuri gatatu bikagaruka kuri kabiri uhamagara Yesu gahamagara mama mamwe mwitonde mwebwe mugenda na Gorogota dore ko mundeba Yesu aba nikiriza haleluya ongera gake haleluya ongera gake haleluya yongeze nyabugogo ko gasima kanje niho nkiri niho nababariwe nababariye niho nakirijwe n'ubu niho ngihigira tagasima kanje niko gose hareba bitwa bagashitsi bakibindi bakuyeho baracyari mwana abana twabanaga gogose barahari nabareba mparitse vewiti yanjye rero ubwo ni yakarina eh ewe ati mwana pasteri gongaho mwana kwa ma big up nje ndayabaha jobundi nagiye kurya dobandi dobandi murazi nagiye kuryayo yavuga ati niba abantu bamanuka bakajya kureba aho Yesu yatuburiye amafi bagatega indege bakajya ku musozi Yesu yatuburiye amafi nanjye rakajya dobandi njya hahandi nariraga kawu narajye njya dobandi bambona tudora mu pasiteri bindingaga ehala abantu bakuku kwabo ndavuga ati najyana narahajya gavana umuji mwana nari mfite tarani zanjye ibiryo byose byari bihari mita mbyishura bararya siga mbabwiye Yesu ayo nagateze mindege njya Getsemani nzajya natsa karina e yanjye nje gusuraho nababari kenda bizi ko hari abakiriyo bagize gute bababaye ubu hari undi mwana nakirejo bundi mu byumweru bitatu bishize bitatu yakoraga mu rugo akazi kubuyeda ari kuvoma amazi nza kumenya amakuru ye nyuma ntago yajyaga yiga kuwa gatatu yasibaga akajya mu biraka kugira ngo ashakishe minerivare y'ishuri ashakishe igitunga barumunabe maze kumenya amakuru yamwe ati ngwino wicara abuwa mbere yaratsinze abura amafaranga yo kujya muri sogondera kumeza nine yifitiye amanota yamubwira ati ngo nujye mu bandi icyo nzarya uzajya iki icyo nzambara uzambara icyo ubu reka abantu bakubonemo ikiguhuza na Kristo ahusa na Kristo nibwira Dawidi ngo nzagutuza mu mbabazi zanjye kubwo guca jambo rya kabiri twabonye hanyuma y'umwana ngo nugukura nabihuje arivuzeho tugomba gukura kugera mu rwego tudasigazwa n'ibihe bihe bihinduye abantu bihe binanije abantu kandi iri
mugihe usabwa gusa nacyo reka subiramo iri jambo nitonde iyo uri mugihe usabwa gusa nacyo yudahindutse nkacyo kirakuvuna nibavuga ngo ntiwize uje wemera kutize kukabize bari yo bari nushaka kubirwanya uzakivuga gicuramye icyongereza uzitwara nk'abasirimu kandi utari umusirimu emera igihurimo gace gace uzinjira mu kindi kiriza amen zinjira mu kindi gihe mumufite ihungabana rimwe ryananiye ikawa yarananiye kanumva ngo ikawa ari y'abasirimu nari impamvu zihungabana nanjye sinywa ntuzajya no kuyingurira ndayinywa nkameneka kumva isereri iraje nkumva biracanze nzakomeza nyinywere mu karo byose kimwe emeruse wikwigira umusirimu ngo ujya kunywa ikawa hariya ruguru kandi biziko igutera isereri utazamanuka na sanseri kagera hasi wicaye yakwifungura akabona wicaye uri muraruka muri sanseri y'abandi kubera ikawa wigize umusirimu emera ufata ibyo ushoboye kugera mu rwego uzasa n'iby'abasirimu nibyo ihungabana murarizi ibintu byose bitera ihungabana Imana yangiriye neza tugura inyama z'inkoko tugura dendo tugura izihene tugura n'izinka tubiriye biraducanga nagira ngo ni ugutebya ni ukuri mu gasicyata niho byabereye kanyonyomo hano hari abantu bacuruza amazi ya jibu twabagaga inkoko uyu munsi ejo tukabaga ihene ejo tukabaga dendo turarya turabivanga ngiye kwa muganga mpita ndwara kwishima nkishima ngiye kwa muganga muganga ngafata amaraso yambajije ikibazo kimwe ngo kurya inyama nyinshi ugomba kuzireka mpita musubiza ngo muga nibwo nkizibone hanyigisha uko bazirya gakega ibintu byose ni danje muvuga ngo ni danje emera gusa n'igihe ugize gute urimo basore bakobwa mutinda mutegura ubukwe ho mwagatinze mutegura iby'umushinga w'ukuntu muzabana ubuzima bwose ugasanga urajya mu butayu gusengera vewe itebyiri kuko wazibonye kwa pasifike utazi naho velomoteri zava na kuki moto kizatwara amajyambere gasya gusengera dekoraso ya miliyoni eshatu utazi niba no mu rusengero bakuzi bazahagutiza ngo ukorere musa kaza gusengera yakanzu bakorera ivaririya utazi niyavuye kuri sigisi imwe bakodesha veni niba uzayibona murabicurika nyurwa n'ibyo imana izakora itarabiko ukimara kwerekanwa ubukwe bwawe burangira ujya munsi niba nta mirimo uri kwibutsa imana ntabwo utangira kwibutsa ari uko werekana njye nicaranye na madamu mu bukwe ariko haleluya turabanza turanyurwa umukristo wakuze aranyurwa ndetse ndabirembwira ngo kubaha uwiteka iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe havamo inyungu nyinshi cyane kristo udakuze ntago anyurwa kandi si ukunyuzwe n'ubuzima urimo ahubwo ni ukubwiyakiramo twabwe twamaze imyaka myinshi imana idutabaye ejo bundi 2020 imyaka igeze ku icumi tudasura tudasurwa nabwiye ko nigeze ntunga telefoni yamarwagamo umuriro no gucana gatoroshi no kumva radio gusa nta muntu pipa nta n'uwo pipa
ugashiramijana kazabura uri hamagas. Najyaga mva ku kiganiro kwa basabe bira biganiro mwabonye narangiza kubikora na smartphone nagiraga ngo nirebe narangiza nkatira telefone ngo nirebe amaze kugishira nagera mu rugo nkabwira madamu ngo bashize ikiganiro ku isimbi watari buze kukireba umuntu wanyoherereje amafaranga bwa mbere yarampamagaye kuri gatoroshi nari mfite ku gatelefoni nari mfite mpita mbona telefoni ibanzwa n'umusaraba nimero na gatatu mpita mbona ari abazima ati kwa jina la Yesu pep abadayimoni bashi na zeru karindwi umunani ntiyajyaga impamagara none n'umusaraba gatatu nyoberwa iyo ari nari nyijugunye se mubashe ejo bundi 2020 narimye muri covid 2021 mba ndamwitabye ariko nitabira hano allo ese ko nakubuze kuri whatsapp I na whatsapp ufite maze ko nakoreje amafaranga urabona gute allo ngwiki mitanyiyegereza none mitanyiyegereza allo ufite awandika nkubwira imibare ugenda bakaguha amayero 200 nkore amaki amayero 200 nahise mfata agati nandika hasi sigara ncunga iyo mibare ngo hatagira umuntu kandagiramo cyangwa urushishira ugacamo rukagira imibare sinari nzi ko nakongera guhamagara iyo nimero ngo bikunde nahuye niki umudiyakoni wanje nayoboraga katabaro niwe wamerekeje tujya kuyazana yitwa Enoki nge ntanga ubuhamya bufite gihamya sinzigera mbeshya kuko iby'Imana yankoreye ubwabyo sinabivuga ngo mbirange amerekeza tujya kuyazana amayero 200 foto z'indangamuntu turaguha amayero cy'amanyarwanda yambwiye amayero tugiye kuyavungisha ibintu byose biza ari ibigeragezo bambi 200 by'izabibiri nayo kuyabika abikije abona ko nahuye n'ikibazo yatsi imodoka aramerekeza ngeza mu rugo nashira gano nkabona barayabona nashira no nkabona barayabona ibihumbi 200 naho Imana yatangiye kugira gute gukora birasaba kunyurwa Imana yagize neza koma Imana mama faranga nje na madamu tabona utafite ukagira ngo amafaranga ntahari Imana yakoresha abantu bakaguha amafaranga Imana yakoresheje abantu bama amafaranga neno ikibazo baduha amafaranga tutazi icyo ari hari igihuba mama ibimvuze harimo abatumva ibyari byo ariko ushobora kubona amafaranga ukararukanuye ntusinzire nyamara kibiri cyawe wagonaga kanihindukiza ariko hari umuntu uhari amafaranga ushobora kubona ukamara icyumweru wararwaye umuvuduko w'amaraso kwari dufite intebe wicaraho zikaguha umunyenga utaricara wakwicara ati myo zikahita zijya hano bigasaba ko wihengeka mbese wakubeshya wanyeganyega ati myo twahise tugura intebe gihita tugura televiziyo ingana nk'iya frate gihita tugura firigo kandi turi mu nzu y'icyumba na sara neno dusigarana ikigeragezo cyo guca muri sara ujya mu cyumba
nabyo bihinduka iki ikigeragezo ntago mwabyo hari muri cyaje cya sound proof na parafu murabyibutse bafunga insenge murabyibutse byese binahurirana nuko tujya muri guma abakristo urumva ko babaga batakigize gute batagi hari ngo barakora none twabona amafaranga nge na madamu tukaza kwishyira parafu mu rusengero cyo byarabarano kuri ADEPR mukove muzajyo murebe parafirimo nge wayo n'abakristo bake basigaranye nanjye miliyoni eshatu na magana arindwi zigeramo mu diakoni mwahamagara madamu wanjye aramubaza ati uri muzima umukristo muri muzima mugira ikibanza oya mugira inzu se oya aya mafaranga umugabo ari kuzana hano urabizi ko yazana imana iba yaduhaye tukaza kubakira imana none se muzakomeza kuri mu nzu y'icyumba na sara korera imana ugifite aramubwira ngo uru rusengero namara kurwuzuza ntazanaruyobora muri ADEPR barimura abapasiteri bazahita bamwimura ajye gukorera ahandi umunsi rwuzuriyeho turutaha ni wo munsi ahubwo habereye amavugurura muri ADEPR akazi karahagarara bahereye ku batarize nanjye sinize rero umuvuga ngo nta cyaha bagize gute bagabanyije abakozi bahera ku batarize nanjye bigira gute kandi atabanza niyo nize yonyine niyo sinayarangije nturuka mu ishuri imbere ya jenoside abibuka neza bari muri iki gihugu jenoside yabaye turi mu gihembwe cya kabiri ndabeshye sinasubiyeyo nahise nifatira iyi imihanda makosa bakoze ariko Imana ishobora byose Imana izirikana aka kantu ntabwo mukumvishe fatira umuntu umwe mu kiganza nkubwire ijambo mumbwira ntacyo bitwaye ariko namurebede ubundi uwo mwicaranyura namuzi mumbwire ngo humura Imana igira ajenda ntabwo abyumvishe munyeganyeze umubwire ngo humura Imana igira ajenda tera haleluya Mani gira agenda Nijuri bitabo bitatu bibayo igira agenda eshatu hari agenda ya mbere y'abakora ibyaha agenda ya kabiri ni agenda igitabo cyandikwamo abana b'ubugingo iyo ukijijwe ukava mu byo wakakira Yesu Kristo umwana w'umukiza nk'umwana nk'umwami n'umukiza ukurwa muri cya gitabo cya mbere ukinjizwa mu gitabo cya kabiri ariko haleluya ugahabwa izina rityo kitwa umwana w'imana dufite igitabo cy'irangamimerere mu ijuru igitabo cya gatatu agenda ya gatatu y'imana ni agenda yandikwamo imirimo yabera somya birambwira ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami umwuka nati imirimo yabo igenda igize gute ibaherekeze tukiri no igitabo kijya kibumburwa cy'imirimo cy'abana bakuze mu bintu bimwe biranga umwana wakuze arakora umwana arakora aho niho Imana yatangiye gukorera munsi cyangendekeraga gutyo nibwo buhamya narabubahaye mugabo umwe arahamamagara arambaza ngo ugira konte muri beka ndikiriza aravuga ngo yinyoherereze yavuga ati ubundi hari ikiriho ngaranye sikoroka niba ari n'umujura ndayimuha ngiye kubona mbona mesaje ya miliyoni zirindwi muri telefone ati hari akamesaje ubona ukajya usubiramo amazeru
kandari kumangwa amazeru kongeru kayabara. Ramgirango dusange mumujimba sanga mumuji. Ramgirangirame turi bara abagoba bibere kumwe n'umudamu kiri muto mu Jeanne Marie. Barambirango turagukunda. Ntago tuzi ariko turagukunda. Ubuhamya bwe bwaradukomeje igihe twari duciye bugufi. Tunaniwe. Igihe twatakaje ibyiringiro twongeye gusubizwamo ibyiringiro. Igihe twari twakomeretse twamenye ko ibikomere bidakira. Hari ibikira n'ibita wakwirukanishije ku kazi narabibabwiye iyo ubonye akazi cyo gikomere kirakira wabuze umwana iyo yabyaye icyo gikomere cyo kutagira umwana kirakira wakwikiye ubukwe iyo ubonye undi musheri icyo gikomere kiribagirana ariko icyo gikomere cya Jenoside n'uruhererekane ntago gikira umwuka wera araza akakwigisha kubana nacyo kubamenya Imana ubumbyaye kane ntawe uraza kununu waje kumpemba ntago yaje ari data singirone umwana wanjye w'imfura aramuzi pramedi wa mukobwa twicaye muri salo jo bundi arambaza ngo ariko dadi weho dadi wawe abahe ndavuga ati karabaye none ndamusubiza nte direct weko tukubona papa we papa wawe abahe subwo ndamusubiza ngo namubwira ko yapfuye sarahita nishaka kubisigiriza ngo bati yarapfuye arambaza ngo yapfuye ate yishwe n'iki n'agisida n'iki birasaba ko ngira gute musobanurira kandi uwo n'umwe hari abandi batatu ngomba gusobanurira nabo bategereje kuzanjomba muvuge ngo ni hatari ariko kubamenya Imana umwuka wera araza agatsikamira ibyo bikomere. Ntambwira ngo watwigishije kubabarira, tubabarira batwiciye ubu imitima yacu turabagenzi twarabohotse. Anigisha ijambo ryitwa imbabazi no gusaba imbabazi. Inyungu kubatanga imbabazi nimwe bifitiye agaciro. Mutima wawe urakira. Nanone hari ingaruka zo guhabwa imbabazi utagize mu ruhare. Teka ryose uhora wumva kutababariwe ariko nje nakize nakomeje urugendo twamenye KDPR yagabanyije abakozi nawe wagendeyemo ntidushaka kuzabona abana bacu bicwa n'inzara basaye iyo byemeye abana babona umuryango iyo mafaranga ubonye genda ugura imodoka zagikora taxi turabizi ufite perime udutungira abana bandi baranyubakira mani ikora imirimo ikora eshanu baranyubakira mani ishimwe mani irazirikana yafashe agenda yayo ayo mafaranga miliyoni 3,700,000 bayandikaga nk'ideni ariko narigishaga nafatwa nkahita mbwira komite y'iterambere mu vivureho turuwasa yose bayamaze bayavivura madamu wanjye azagashima imana ati haleluya ati mana mpaye igitege Imana masi yose barayavivuye turigende mwana rumizi iherekanya ububasha n'uwari unsimbuye akazi gahagaze murabyumva hari hasigayemo miliyoni imwe n'ibihumbi ijana nahagaze imbere y'abakristo nabwo ati nta deni mumfitiye nubakiraga Imana na madamu wanjye nayo turayavivuje kandi bari kuzanyishyura ntabwo itorero ryambura bari kunyishyura rwose Imana ikura mu rupangu ikintu kikige yakoze muri agenda umukristo wakuze ijambo rya kabiri hanyuma yo kuba umwana arakura gakora kandi Imana irabizirikana babwira inkuru nziza se muvuge ngo kagira inkuru dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe ajya mu ijuru ejo bundi ngiye kumva numva umushumba wanjye w'ururembo rw'umujyi wa Kigali arampamagaye ngo Pastor Theogene nditaba
numva nyine mbandi kugahigo ndi no gutarasa ariko sine namenye uwari mitamwe atarabo ndi kurangizanya nabo ndaje nkuvugisha boss na hari umushumbo wa Gerurebo ati nanjye ndi umushumbo rurembo rw'umujyi wa Kigali nyite eh allo yenda itamba vugisha nyakuba umushubeze hari telefone wumva nyine ukahita ucagu maze kurangizanya nabo ndi kumwe nabo nyine kuri ako gasima ndamuhamagara arambira ngo ngufitiye ubutumwa uze kuza uburebe mugezeho ku rurembo rwacu rw'umujyi wa Kigali arambira ngo itorero ryagutekerejeho ngo garuke mu murimo w'Imana uhabwe inshingano ubu naragarutse mbarizwa muri paruwasi ya Muhima itorero rya Kamuhoza baruguru ya Kimisagara niho banyereje gukorera umurimo w'Imana haba nabarizwa mu ishami ryo kurwanya ibiyobyabwenge n'ose ari giterane cyo guhiga abacoma bagenzi banjye torita rivuga ngo simbukirayo ujye kureba bari abagenzi wawe ubabwire kuntu Yesu yaguhaye agakiza ubwo abayobozi banjye bakuru b'itoro rya DPR nimwavuga ngo Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha toro ryanjye ndarikunda ryirengagije ko ndi mayibobo rikanyimika nk'abo mudiyakoni rikirengagiza ko ndi mayibobo rikanyibika nk'aba mwarimu rikirengagiza ko nari mayibobo rikanyimika nk'aba na pastor mwavuze ngo Imana ibahe umugisha koko kandi ndi sakina umwana nge banyimitse ndi sakina nasengeye kuba pasiteri nejejwe ku mufuka no ku miryango ahantu hose nejejwe ya by'ibirori nari nzi ko ntaza hari umupasiteri twa David ubari gukorera CGM niwe wankoreye umunsi mukuru yampaye ibihumbi 400 arambwira ngo ibi amafaranga n'ay'ibiryo sagaburira abantu mati ko nta modoka rifite yo kugendamo amacate exi sina myenda afite yo kwambara guhera ku mwenda w'imbere na cyo muvuge ngo David Imana imuhe umugisha ntago mu muzi bika Imana imwihera umugisha hari ibintu Yesu akora kugira ngo akomore none uwo munsi basengera ku pastor ndetse n'umira n'indara sakiri modoka bati muze mu munsi mukuru wanjye mwana bagiye kunsengera ndi kubakira abantu baje mu munsi mukuru rero nkabo nabo baratuje barakonje mbese ko mbona nta murari bafite naba ariko wabakira mu mvugo zacu tu ndavuga ati yes mwana bajama bahita baselebura ati pasteri wa bati Imana iduhaye umupasteri ma kandi ku buryo nimwe mugera mbere mana mbese birakwiriye ko nabo mana niguhari inye ntukabarye babandi mwaruhanye uje baraburu bahe pase mu izina rya Yesu vugira ngo amen hanyuma yo gukizwa ukaba umwana w'Imana ugakura icya gatatu ugomba gushaka imbaraga z'umutima mbaraga ziki z'umutima mbaraga z'imbaraga z'umutima nta zindi ni imbaraga z'umwuka we sindi buzivugaho ariko munyemere mvuga nko kutuntu nka tubiri uyu mwuka wera dukorera jambo rya mbere iyo wakijijwe ugakura Imana ikaguhiza imbaraga z'umutima uyu izimbaraga zikomora ibikomere byo mwiba babyumvisha Imana ibahe umugisha zigera hahandi umugabo atagera zigera hahandi imiryango ntera nkunga itagera ariko haleluya zigera hahandi umushumba atagera zigera hahandi amafaranga utunze atagera izi mbaraga z'umutima ziragenda zikagera ahandi abana wabyaye batagera izi mbaraga z'umutima ziragenda zikajya muri bya bikomere tukajya tubona umuntu aseka kandi yarashize kubera imbaraga
simbaragaza umutima twomora ibikomere byo mu ibanga tukavuga ubutumwa tuteskurutse je nakasuye umwe navuze ubutumwa guhera na 2007 nibwo natangiye kuvuga ubutumwa baduha iminota itatu tukazinduka kicara ku ntebe y'imbere iwacu hari rero abahari bavuga ubutumwa kicara ku ntebe y'imbere bikaza kugera saa 11 ugeze ku ntebe ya nyuma ya kane uri ariko ndinda ubuhamya nta kindi kibigushoboza n'imbaraga z'umuntu wahagarara hano ukabwiriza Imana igira neza kandi wowe ukimeze nabi n'imbaraga z'umuntu kavuga Imana yambika wewe wambaye ubusa n'imbaraga z'umuntu ndabasanze Imana ibampereza imbaraga kavuga Imana igabura yambika kandi mwarari inkondo z'ibijumba madamu wanjye ajya kugura ibijumba by'inkondo ari mama pasteur dusengewe turaba pasteur ari mama pasteur dutuye mu gipangu kirimo imiryango itatu kandi biriya bipangu iyo utatetse barabimenya abana baba muri ziranzu zireba ni iyo utatetse bagira gute iyo umwana yagiye kumena imyanda mu mufuka akayimena nabi kameneka ku ruhande baza bagutuka nyine bareba ibishishwa kavata ibi nibyo kwa Suzana hasa mwana wa yajyamye neza mu mufuka ntago bawe bahita bamena nyine nibyo kwanjye kuno bahisha Imana namenyanye n'umutware w'uriya mushumba nkizahaye ariko nubwo atari hano yantangira ubuhamya sinigeze nitwara nabi ngo mwese korora cyo bita kurinda ubuhamya nta kindi cyabigushoboye imbaraga ziki z'umutima abenshi bajya bibaza rya jambo rivuga ngo inzaharaho ryavuye nda kwita mu pasteur nzahuke ni igiterane nateguye cyabaga gatatu mu mwaka cyatangiye 2010 nahuzaga abavuga ubutumwa n'abahanzi kuri ADPR Kiruhura tugatanga ubuhamya k'Imana izahura none uzi gutegura ibyo cyabaga gatatu mu mwaka uzi gutegura ibyo biterane byuko Imana izahura wewe ukizahaye nari nkiri umusore unkirara mu havuga ati Imana ni rakabura kandi ndibuze kugandika mu rusengero abandi batashye ndabasengeye ngo mube abana b'Imana bakuze ariko bagwije imbaraga ziki z'umutima simbaraga icyakabiri zikora ziraduhisha sinzi niba aka kantu muri bukumve nk'uko ashaka kuvuga ziradui ubu abenshi hano izi mbaraga zidahari ngo zigukarume mwatoragura amashashi ntabwo babyumvishe reka subiramo izi mbaraga zidahari ngo zidufate zigira gute kwakwiru injira mu cyumba cy'umutima wawe winjiyeyo reba ibibazo wikoreye yitukebuka undebera ukwegereye urabona hari icyo yakutamurebye se urabona hari icyo yabigufashamo sanwe nzamurira ikiganza Yesu ajya kugenda yararebye aravuga ngo ntago nabasigira umugabo aho ni ku badamu nta nubwo nabasigira n'abatware kubagore abana nanuko nabasigira ababyeyi aho ni kubana ahubwo aravuga ngo mbasigiye umufasha w'umwuka we kuko yari amaze kubona neza ko uyu mufasha ari ujya ugoboka akaduhisha mu gihe gikome maze
ndeba abana b'abakobwa hano niba ari n'abamama bari bari kurya dance mwababonye banyujije amaso amwe baracyazaha ari kurebye dance bari bari kurya ahambana ukamureba ko ariko reba umunezero afitesha twese tubona ari gutuma reka duhagaze hano ariko barumva twakwigumira hano tutata kubera ko ibibazo bikoreye uri kubyumva neza ni danje ariko umwuka araduhisha hani baho umugisha mani bahiki hari igisekeri cyari gihagaze hano ku ruhande sinzi aho cyicaye niba kirya ndabona ukuntu cyariraga reba cyacomye ukuntu cyaba kimwe kubera umwuka kubera iki mbese munyemere nkoreshe iyi mvugo kugira ngo byumvikane ndakoresha ihera ukirebye wagira ngo ni ikizanga ariko cya Kristo haleluya kirebe kidakijije kigufatiyeho kacyo ntiwayisiga fone oya ntiwayisiga ariko umwuka ashashe uwo babana nashaka be nta bisimbo yazanye cyangwa capa turi kubyuma neza ntago mwakibonye kuko ntazi kuririmba nkunda abaririmbyi mba mbitege abaturiya tu yakuyeho uriya ariko Yo umumaro wa kabiri wizi mbaraga ugira gute uraduhi ndabasenge imana ibampera imbaraga zibahishe mani bampera imbaraga zigira gute nkorera ku midugudu amatorera akomeye ndi umuyobozi kuyobora abantu bize baje bariye we utari uzi gusigaza abakozi weho warakuyeho ibyo ndi kuvuga murimo urabyumva uzi gutegura inama yo kwitanga ntacyo ufite uri buze kwitanga kandi umwanditsi akahita heba wahereza urupapuro mbere ugira icyo wandika ako mubyumvise we reka turekera umwe akazana igitekerezo ati reka twiyandike ubwitange urwo barwandika vuba ubwitange bwo kugura kizimyamwoto akahita aruhereza pasiteri ngo aruhereho se nandikeho icyatanu barahita bandika icyatanu bose nandikeho gitanu se nandikeho gitanu se ntazayabona nabwo nkambura kandi ibyo ukaba ugomba kubitekereza mu masogonda cumi n'atanu n'igice ku buryo batabona kuri kubitekerezaho umwuka wera araduhi nzibagirwa umunsi byabaye papuro bakiruza na mita nkubita hagasini niho hari icyo Yesu yari yakoze mita nakura no mukuka mita nyazigura imana iguha akantu ushobora kumbaza ngo adeperi ntiyaguhembaga narahembwaga twanahembwaga neza amafaranga menshi ariko nari naratse avansi siri saleri nk'umuntu w'umugabo ngura ikibanza se murumva ntari mfite imibare myiza y'abagabo icyo kibanza nguze nacyo bari bataraca imidugudu baciye umuhanda unyuramo hagati ntabwo nta cyaha bakoze byari bikorwa rusange basinge njyenyine
ba ADEPR ya memba banki kaitikura hayabo baketaba memba 65 muri Kigali fata 65 wishyuremo inzu ya Senkani leta sigara 15 ubibarira ukwezi kose imibare itagizamo ibiheka hari igihe imibare izamo iki ibihe ukabara ntibivemo ndabona ari danje muvuge ngo rekera nawe imibare yaziyemo iki ibihekane ariko umwuka wera araduhisha no mu murimo w'Imana umwuka wera agira gute araduhisha iyo ariyo yaguhamagaye iraguhisha kandi Imana yabanye nanjye nyaka 8 ndi umuyobozi aho nageraga batabatiza we nabo batiza bace babatizaga benshi Imana yakoze imirimo igakorana nanjye ivuga butumwa ibiterane hakaba amakwezi ategera abantu babati yabukoreshe ujana wandi z'abakozi wa mwabasore bakahita bakora ubukwe kandi bari bagumye Imana yakoze imirimo umwuka wera agira gute araduhisha amen nyikiriza amen jambo rya kane twabonye iryo sorejeho ni ubutayu iki yemwe abantu bari mu butayu mwe ntago ndi buritindeho ariko mu butayu Imana iraza ikabana natwe koze Imana turamwakira shiti yanjye cyane mu butayu Imana iraza ikabana natwe ariko haleluya kandi mu butayu ni Imana iduhera imbaraga mu butayu ni Imana itwigishiriza mu butayu ni Imana yiheshereza icyubahiro yaba kuri weho yaba n'abandi bagukikije ku Mana bagahagarara bahamya ngo Imana yabanye namwe tuyifitiye ubwo amen nta kindi Imana ibyemerera kugira ngo ubashe guca muri ubu butayu rero ni ukuba warakuze ni ukuba warahawe izi mbaraga ziguhishira mu butayu iyo zidahari urandavura amen nyikiriza amen mu butayu tuhakura cyo twise igitsika mutima yageze mu bikomeye iri Kanani wibuke yabanye nawe mu butayu ukavuga ati madamu wanjye humura iyo twishyuriye inzu cya gihe n'uyu munsi irayishyura bitewe n'ibyo yakoreye hehe butayu tuhabonera imbaraga kandi tugakomezanya mu rugendo mutumye nibuka Kalebu ageze imbere ya Yosuwa yaravuze ngo cya gihe za mbaraga nari mfite turi mu butayu abandi bari kuhava nyemerera mbanze nzikwibutse Imana ivugana nanjye mu butayu yaka ryose mu rugendo rw'imyaka 10 njye n'umugore wanjye turi abakene kwakomezwaga n'iby'Imana yabaga yakoze bukeye gutambutse kasubiramo muri urwo rugendo rw'imibabaro rw'imyaka 10 twakomezwanyaga n'iby'Imana yabaga yakoze mu minsi mike itambutse kwaba twaburaye tukavanga ari kuribuka ejo bundi ujya kubwiriza bikagenda gutya ati yo ati ndabyibutse ati humurashere ejo tuzarya tutaza aho bizava narababwiye Imana ijya kuduha ibiryo ngibiki umupasiteri uvuze ibiryo ndabivuze Imana ijya kuduha iki
twari twarariye biswi kubiceri 200 twari twasagwe nabwo tuvuye mu bitaro kumuhima tumaze icyumweru turwaje umwana wa kabiri buri cyo mujye murira njya kuri botika kwikopesha duturanye botika ibizi neza ucuruzamo ko dufite umwana mu bitaro abizi neza mu gipangu kimwe ndamubwira ati mbabarira unkope icyura kibirayo n'icyura cy'umuceri njye murire madamu kwa muganga ahita aseka ngo paste nta biryo by'ideni bihari iyo uri murokore bakongera ha muroko nta deni uri mu butayu ndi gutembera umuntu yugenda udafite iyo ujya babyita gutarasa ndimo ntarasa muri karitsi umugabo mbonye ngo ngo paste wabagahe yo ati baguye fanta mita batubayime ndemwera mu rugo ndi kwihuta none kugira ngo nyige murire madamu kwa muganga fata fanta nyishira muri envelope nyishira madamu kwa muganga kumuhima jeze ndee mupfunda bati shiri kutayinwe ndavuga ati ntago nari kugucura arayinwa nanje mbampagaze muri korodoro ariko nkarunguruka abona giye kuyimara mwabati nayimara ongera nkirebeshwa nk'umuntu wagemuye nyine ongera nkarunguruka abona giye kuyimara niba yaramvumbuye ngiye kuva n'ubaramwe ngo shari ngo ngwino nkubwire ndagenda mugeze imbere agasigayo marakama kageze nka hano ese ngakubita au ana turamucura nawe kuri serumu we ntayo yari ari guha serumu nayo yari mayikubita wenyine mushi baradusezerera mburayo nishuri bitaro kandi mfite mituwere ya yandi babari 10 mburayo nishuri bitaro turaramo kandi yo abarwayi babaye menshi benshi bagusezereye utanga igitanda cy'abandi turara twice ndi pasteur buracya ikoresha umuntu arambaze ngo eh buracyari mu bitaro ndikiriza ama mafaranga nishyura ibitaro hasaguka ibiceri 200 madama itahe ku mwana yarafite ninda ya mezi 8 ahe ku mwana ninda ya mezi 8 afata kabido mu ntoki nanje mita make bag proto manje nibas pasteur imbere mama pasteur inyuma ya turamanuka kumuhima turakata nyabugogogare ngeze ku kiraro cyo mu gasi cyatandaturika ndarira ndavuga ngo uri kumana umurimo wawe ni uku nguku kandi mutagira ngo nari nkora gusa nari mfite perime ndi umushoferi ntangiye gutwara imodoka 97 ndi umushoferi nzi imodoka ndabizi ko nzi umushumba ndabizi ko nzi imodoka ntangiye gutwara imodoka 97 Ekimana iragukaranga mu butayi na vio y'icyapa banyandikira 25 2012 mbura 25 ijya rotari biba 35 perimimara kumuhima imyaka 8 narabuze 35 byo kwishyura ngezeho nibagirwa ko nzi no gutwara imodoka nasaba n'abakristo banje umunyenga bakawunyima tihita kwica paste ntawura Jezo no gusaba iminyenga ndakivorera nkuraho ndabireke ejo bundi 2020 Imana itangiye kungira neza nibwo nibutse ko mfite perime ese ndagenda mbabwire ko imaze hano imyaka 8 ndagenda hariya kumuhima muri feruje hagiye negera umupolisi namwe ati rero ufite perime yanjye hano kumuhima kontrevasione narabuze amafaranga uzaba pasteur tuvugisha kuri urabizi tasina namubwira ko nataye kontrevasione namwe ati ni narabuze amafaranga yo kwishyura ariko nayabonye bigenze gute arandenga imyaka ingahe 8 ufite indangamuntu sati
muhindanga muntu ayishize muri ka kamashini baba bafite ahita abona nimero zayo ngo eh ngo ndabona yifite koko ahita nyandikira nimero zayo arambira ngo jya kumuhima kuri reception ubabwire ko ataye contribution baragufasha ngeze kumuhima ndabibabwira arambira ngo nandikire commissaire wa police traffic police ko nataye contribution baransubiza bankorera contribution ndishyura bampayaye ndi yanje babitsa imyaka umunani nge ntanga ubuhamya bufite gihamya mu butayu nta ubugufasha bisabwa kubana mu n'Imana yemeye kubwinjira n'abandi koresha bagahuhaho tugeze mu rugo turyamye kwageze mu rugo madame itajya kugura biswi ziraza senkane bamuhenya afate byira zinombera mu gakombe kamwe zinde byira zinombera mu kandi gakombe araterura ahereza utwana tubiri ako kavuye kwa muganga na wa undi mukone naje kumucumbikisha namucumbukuye ako sine namucumbukuye nawo namugaruye barira mu gakombe kamwe nanjye afata kaga kandi gakombe ka kabiri ku mazi yavomye kuri robine nanjye arama ndarya ngiye kumucura nibuka katancuze kuri fanta ndamuha turasangira kandi ibyo byose turi muri cya gipangu kirimo babaturanyi twinjiye bose bifashe gutya ntanuje kureba niba ducyuye umwana muzima cyangwa yaraguye mu bitaro araryama mu gitondo kubyuka birananira undi senari kubyuka njya he ko mu masaa 3 numva umugabo arampamagaye ngo paste uri mu rugo ndikiriza rangije arambira ngo naringiye ku kazi ariko hari ibintu Imana itegetse ngo nkuzanire nyamvuga bagiye baza tugihumeka kuko katarashiramo ariko nta kibazo igihe baziye cyose mushumba twakwakire igihe baziye cyose Imana yibohereje bica bazimu ndagusenge Imana igira umuntu ikohereza subwo nanje mwantunze ibiganza mukabanga Imana igira umuntu inyoherezaho Imana igira inyoherezaho kuri uyu mugoro navuye mu nzu urumva ninzara niki kazuba kankubise mitampuma urumva nagendaga muri position nungu kete kwaje turenye n'umuhanda neza bamutungutse nyuma nabati naje eti paste wahageze ahita afungura muri buti nyuma mita mbonamo ibirayi nk'ibiro 50 mbonamo ibishyimbo nk'ibiro 30 mbonamo agafuka k'umuceri ndebye ku ruhande mita mbonamo akabido k'ubuto bw'igihwagari mita ngira imbaraga zihitazi hari ibintu ubona ukayitukira imbaraga zite narabyiteruje nawe abinteruje kandi naje ntambaraga naho Imana yatangiye gukora nyuma y'iminsi nk'itatu ibiryo biraho ngaho numva muri ADPR barampamagaye alo nditaba ngo hano ni mu buyobozi bukuru bwa ADPR ntubati yego ndabumva ati ko dushaka kugusura mu rugo subwo uravuga ngo hoya abo bantu bakubwiye ngo ndashaka kugusura wahakana nari kirije ariko umutima itangira ni ibihe byaha nakoze batantumyeho ururembo batantumyeho uwa karere icyo gihe twagiraga umushumba wa karere batantumyeho umushumba wa paruwasi bakaba bimanukiye basanze mu rugo na madamu ni ikihe cyaha ndiyinira ndisuzuma mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite reka nsubiremo mu butayu wisaka ibyaha n'abantu bakagushinja ibyaha kandi nta byaha ufite kuko uri hehe uri mu butayu Mose bari bampaye wo kuzaho madame arabatekera kuratekera abantu baje kunsekura ati reka duteke Imana yaduhaye ibiryo izi ko bazadusura mpagarara ku muhanda bambwiye ko bahageze bafite ibijipe rero bigenda ukuntu gake gake
bona barimo barabipari kubafitemo namona ma vigo nayo ari gupe rero ndugurutse muri cyasereri za vigo mbona hari imimicari hari mama sukari hari mu buto hari mama sabuna hari minyanje bipache mutima morali yitiza ndavuga ati dushaka kibe ntago mubisubizayo tu yeba na mbona bavuye mabo bayobozi bacu barabiteruye babishyira mu nzu basanga twanatetse to mama pasteur yarahamagawe yarandandutekeye naho sitwe twenyine twasuwe hari n'abandi basuwe ariko kubera ihungabana numva nisaka ibyaha nafite mushumba mu butayu twatura ibyo tutakoze bararya bundi bavuga ijambo baravuga ngo turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero babanje no kumanga amafaranga yo kugura gaz bananyereka naho nsinya mita nsinya subwo bagwa akamvira bakakwerekaho sinya ugatindara yo kugura gaz yo kugura iki muyimbere icyubahiro wari uyoboye iyo komisiyo ahita afata ijambo avuga turi hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bw'itorero twagusuye nk'umwe mu warokotse jenoside yakorewe abatutsi kandi ukaba uri umukozi wa ADPR iminsi ijana itarashira ngo tuze kugufata umugongo mu mugo tubane nawe mu kababaro ku mutima ndavuga ati imyaka umunani maze nkorera ADPR nibwo mwibutse ko ndi umurescape cyangwa n'Imana yohereje ibiryo mana yohereje iki ibiryo irabakoresheje ngo ngire gute nirire aho rero niho byandenze na madamu tubura uko twifata numva twari turi muri cyanzu y'icyumba na salo dufite za ntebe uzi kubona umuyobozi we yicara akahita yihengeka gato akaba atuje kugira ngo atongera kunyeganyega ikamugarura hano navuga ati nta kibazo hari ibyo mwazanye urumva twabuze nawe tubitereka tubirunda muri salo nava mu hanze ngarutse muri salo neno babyinjizaga ba baturanyi bahagaze gutya we iyo byabacanze rero bahagarara muri system nibyo se we ziko bagiye kwa pastor we Yes abatunguzi bikomeye Yes abatunguzi bigeza gute fatura umuntu umwe mu kiganza umubwire ngo Yes agutunguzi bikomeye kandi birema amateka muri ubwo butayu Yes aho niho byandenze na madamu tubura uko dushima Imana biraturenga niho twatangirira umurimo w'ivugabutumwa ryo mu muhanda mbwira madamu ati najya nahafata umwanya ku rusengero tugatera haleluya ninjye ubuyoboye nta wanyambura ijambo twaririmba indirimbo cumi zo mu gitabo ninjye uzaba uyoboye nta wanyambura ijambo twashima Imana uko uwo munsi nakwigisha nkaguha icumi nanjye nkafata icumi nta watwanga ariko ndumva hari uburyo nshaka ko dushimamo Imana Imana iduhaye ibiryo ariko hari abari Nyabugogo bashonje twabanye tugura tekawe ngaburira abantu 80 Nyabugogo tekera umuceri amafiriti njye na madamu turagemura sabe wo ku isimbi niwo muzabisanga niwe wa mbere wamperekeje sinamuhamagaye ngo abantu babone yuko hari umupasiteri ugaburira abantu nagira ngo ndebe ko hari abamenya yuko hari abantu bashonje bahari uwo munsi yansabye gutanga nimero ndamwangira namwe ati uha nimero abana ati hoya nta nimero ndi butange zikise naje kugabura sinari nzi ibyavamo ibyari ndigendera mani kora imirimo ishuro mukuri no kuri za zaburi biriho ku nshuro ya karindwi nibwo natanze nimero zanjye ntagira abagabura mubwira abantu ko hari abantu bashonje hari ababimena baze bagaburira abantu bumva ari ibyo ngibyo Imana ifite ajenda mu izina rya Yesu amen dusenga Imana twasomye ijambo ry'Imana
rivuga ngo umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli. Twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego dusana Yesu. Twabonye ko dukwiriye gukura kugera mu rwego tunyurwa kandi tugahindurwa n'ibihe, ahubwo duse n'igihe tugezemo kugira ngo tutavunika. Twabonye ko tugomba gukura tukagera mu rwego dukora imirimo habazapfejo, kuko mu ijuru hari agenda. Uretse n'iyo mirimo kuduherekeza tukiri no mu isi hari inyungu. Twabonye imbaraga z'umutima kizi imbaraga zitwomora ibikomere byo mu ibanga bya binda bacu batageraho. Umwuka wera araza akabitsikamira tugakora umurimo twuzuye umunezero tudasiritse tutarabakomanga ari abantu bakora n'Imana n'abagakunze n'abigisha bategura inyigisho z'urukundo muri Bibiliya mbere ya 1 irabaheshe irabakunkumuye irabamaze irabatangire ya navuga ko ukabona kibati mbese Imana yabaye intera hano igisha abantu urukundo rw'Imana ubayobora uburyo umuntu ahura narwo kaca bugufi akayisaba imbabazi ibyaha yakoze kandi kagira gute ikamubabarira. Widusomera uwo murongo gusa uko ibaheshe ibakunkumuye hepfo yaho abayubashe ifite nabo ibyo ibavuga. Umuntu uririmba mbese igishimo uyu muntu arimo arajyayo cyangwa arimo aravayo? Oya, izi imbaraga z'umwuka wera zihari zimenye icyo abakristo bo mu itorero bakeneye, kandi wanabwiriza wanaririmba ugasa n'ibyo uri kugira gute uri kuri ukaririmba kufite amahoro kandi umugabo yakuraje kunkeke, ukaririmba k'Imana itanga amazu kandi ugikodesha, ukaririmba k'Imana igabura, ukaririmba ijuru mwari tashemo bundi mbuto y'umwuka narabibabwiye uko ari 9 urubuto rwa kabiri n'ibyishimo kwatana ko rutari uburu gusirika suburaka. Urwa kabiri ni iki? Kuki Pawulo atarugize urwa karindwi cyangwa urwa munani? Bivuga ngo umukristo ni itegeko kwishima. Ntabwo tubigusaba, ni itegeko. Kubaririmbyi narebaga ugomba kwerekana 30 nayo karirimba mbese useka cyo kuza kudusirikana ngo arabyaye nta wagusuye nta ugushinzwe. None se mwese abataramenye ko nakoze agisida sibo bake ko mutaje, none mwanumiye nange kuza se kuko muzi yuko ndabazwa? Umuri mwasanga hari uwumva gagira cyakora rikashiduka yaribagiwe. Munyemere dusenge Imana. Sibyo? Munyemere dusenge Imana tuba abakristo bagize gute bakuze. Bakuze. Cyakabiri kizi imbaraga z'umwuka twabonye araduhisha. Agira gute araduhisha? Jambo rindi twabonye muri uyu murongo ni ubutayu. Mu butayu twabonye ko twakura imbaraga zizadufasha ikindi gihe, twakura ubuhamya bw'igitsika mutima. Yewe muntu uri mu butayu we, haguruka tukubwirira Imana iguhera imbaraga mu butayu, igukoreye n'igitangaza cy'igitsika mutima kizagukomeza kandi ugakomeza n'abandi mu rugendo. Mani bampera umugisha, mani bampera umugisha. Kandi asaba umushumba nubwo ari bw'ukihagera wigire hino dufatanye gusenga Imana, tubwire Imana ngo Mana dukomeze
imbaraga zigitsika matimo. Hallelujah. N'umuyobozi ndabona hageze mushumba. Dufite ibyifuzo bibiri dushaka gusenga. Ifuzo cya mbere ni ukukura. Mani dukuze tureke kuba abana b'ingwingire. Y'umwana yakuze nasanezezwa no kumusiga mu rugo ntabwo bafite. Ariko haleluya. Anezezwa no kumusiga ku rugo ko harakuze. Subu muri aka kanya muri iki gipangu Imana yavuga ngo nguyu ibendera nashize umwana wanjye nasize nguyu arahari. Reka tubwire Imana ngo mana dukuze ari cyo umushumba agiye gusengera atubwirira Imana ngo aba bantu wampaye kuyobora izi ntama wampaye zikuze uzigaburira ibyo kurya by'umwuka aho ntari ubasanga ubaganirize baryamye barote bagiri yerekwa abasengere mukure kuyobora abakristo badakuze biravuna ntahishurirwa baba. Ariko kuyobora abakristo bakuze baguha ibitekerezo bakavuga ngo mushumba turumva twakora iki utarakivuga. Mani dukuze abakristo bakuze mu ngo zabo nta ntambara iyo baburayo babyumva kimwe. Ariko iyo abakristo badakuze uhorana ibibazo byo gukemura ibibazo byo mu ngo teka ryose ko badakuze. Mani dukuze namara kudusengera ngo dukuze umuyobozi wa gahunda leta komeza gahunda atwinjize mu bire byo kubwira Imana ngo mana mu butayu dukoreremo igitangaza kivuga karibu gusenga. Reka dukomere Imana yacu amashimeshi cyane. Haleluya. Egera abantu nk'ababiri nk'abatatu ngera ubabwire uti nkwifurije gukura nawe.